Uyu muhanda uva ahitwa Irambo rugana mu isantere yahazwi nko mu Rugabano, hakaba ari mu karere ka Karongi mu murenge wa Rugabano, ukaba warakozwe mu mwaka w'2020 ukanyuzwa mu masambu y'abaturage yarateyemo amashyamba. Mu ikorwa ry'uyu muhanda abaturage bari bafite ayo mashyamba barabaruwe ngo bahabwe ingurane, ariko imyaka ibiri ikaba igiye kwihirika izo ngurane batazibonye. Uyu Nibahiga Bose Cyprien wari ufite ishyamba ahanyujijwe umuhanda, ubu isambu ikaba imenwamo itaka riwuturukamo, aravuga ikibazo cy'uko kimeze. Ibibazo twagize muri ibihe ni uko baje bakakura umuhanda bakatwangiriza umutungo wacu, batubwira ko bazaduhe bazaturiha, kandi tukaba twategereje twarabuze abana kugira ngo bige tubone amafaranga yo kugira ngo tubarihirire, ntayo baraduha. Kandi byongeyeho na mituweli, ubu igiye kuza harabura amezi atandatu kugira ngo dutange mituweli twivuze. Hari n'abandi benshi nyine bangirijwe n'uko nyine batabasha kuboneka, ariko barahari nabo bangirijwe kuko ari benshi. Ishyamba gusa banyangirije. Hariho nagurishaga ibiti, nkagurisha ibiti byo hejuru bikama nk'2,250. None ubu ngubu ni intare z'amabuye barunzemo, hano no guteramo igiti ntabwo nzongera kugiteramo kuko ari intare gusa z'amabuye. Ahandi naho bashije bagura umuhanda, aho niho bapimye gusa kandi barahihorera. None nabwo rero naho bapimye twategereje twarahibye. Mambaru yabaza, haje ushinzwe ibiza, haza n'umujyanagaciro. Ubwo noneho baraza barahapima, ubwo baratubwira ngo bazagaruka gusinya, haza umuntu aradusinyisha dusinyira mu mafaranga. None kugeza n'ubu twategereje twarahibye. Njye bambarira amafaranga 2,117 n'amafaranga 517. Nubwo abandi baturage bahuje ikibazo n'uyu Cyprien batabashije kuboneka kubera imirimo itandukanye baba bagiyemo, uyu waganiriye na Prime TV arasaba kwishyurwa amafaranga y'umutungo we wangijwe kugira ngo baduhe amafaranga tubone uko natwe twikemura, dukemura ibibazo dufite twatewe nabo nyine n'ibyo biza byaje badukuriye umuhanda nyine bakatwangiriza. Baje mu mwaka w'2020, ubwo baraza barakora nyine kugeza n'ubu mu mwaka w'2022 bakaba batari batwishyura. Kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Karongi Mukarutesi Vestine aganira na Prime TV avuga ko aba baturage amafaranga yabo bagomba kuyishyurwa, gusa icyo basabwa ni ukugana ubuyobozi bw'akarere bukabafasha kwishyurwa. Ndumva abo baturage wenda bataratugejejeho ikibazo ko batarishyurwa, gusa icyangombwa ni ukubarirwa bakanabisinyira ibyo babariwe, hanyuma RTDA nayo irishyura. Ikibazo cyaba gikomeye ni uko yenda baba batarabariwe, ariko niba barabariwe rwose bazishyurwa. Batugana tukareba dosiye zabo uko zimeze, tukavugana na RTDA kugira ngo bishyure. Niba barabariwe rwose amafaranga yabo ntabwo bayabura, icyo twakora bwo ngubwo twabakora ubuvugizi kugira ngo amafaranga yihutishwe bishyurwe. Baze tumenye ikibazo cyabo baba bafite ari ikihe, kuko hariho yenda igihe bajya kwishyura ugasanga harimo ikiburamo. Iyo hari ikiburamo rero kiba kigomba kubanza kuzuzwa. Ni nayo mpamvu navugaga ko baje bakareba mu biro by'ubutaka bakabagaragariza ikibazo cyabo, noneho kigakurikiranwa by'umwihariko, kuko ubundi sinibaza ko bose baba batari bishyurwa. Batwegera kugira ngo tumenye urutonde rwabo, niba hari ikindi kibazo cyihariye bafite kugira ngo gikurikiranwe mu buryo bwihariye, cyangwa se nawe babaye baduhaye amazina yabo wayaduha nta kibazo. Muri gahunda y'akarere ka Karongi harimo n'uko buri wa gatatu ubuyobozi bwakira ibibazo by'abaturage kugira ngo bikemurwe, ariko hakaba hari na bamwe mu baturage bajya ku karere bakabwirwa ko ibibazo byabo bizakemuka ndetse bagategereza ko bikemuka bagaheba. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Karongi.